Igitabo uwifuzwa ibihe byose, igice cya mbere. Imana iri kumwe natwe. Azitwa Immanuel, Imana iri kumwe natwe. Umucyo wo kumenya ubwiza bw'Imana urabagiranira mu maso ha Yesu Kristo. Uhereye kera kose, Yesu Kristo yari umwe na Se, yari ishusho y'Imana, ishusho yo gukomera n'ubutware bwayo, ukurabagirana k'ubwiza bwayo. Yazanywe muri iyi si yacu no kugaragaza ubwo bwiza. Yaje muri iyi si icuza umwijima w'icyaha kugira ngo atwereke umucyo uva mu rukundo rw'Imana, kugira ngo atubere Imana iri kumwe natwe. Nicyo cyatumye ibyahanuwe bivuga kuri we ngo azitwa izina Immanuel. Mu kuza kubana natwe, Yesu yagombaga kugaragaza Imana mu bantu no mu bamarayika. Niwe wari ijambo w'Imana, intekerezo z'Imana zumvikana mu isengesho rye asabira abigishwa be, aravuga ati: nabamenyesheje izina ryanjye, umunyebambe n'umunyembabazi, ufite kwihangana kwinshi kandi wuje urukundo n'umurava mwinshi, ngo urukundo wankunze rube muri bo nanjye mbe muri bo. Ariko ibi ntibyahishuriwe abana bayo batuye isi gusa. Uyu mubumbe w'isi yacu nubwo ari muto, ni igitabo cy'ibyigisho by'ijuru n'isi yose. Umugambi w'ubuntu bw'Imana butangaje, ubwiru bw'urukundo rutarondoreka rwaducunguye, ni icyigisha abamarayika bagirira amatsiko, bashaka gusobanukirwa, kandi kizakomeza kubabera inyigisho y'ibihe bidashira. Abacunguwe hamwe n'ibindi biremwa bitacumuye bazabonera mu musaraba wa Kristo ishingiro ry'ubumenyi n'indirimbo zo guhimbaza kwabo. Bizagaragara ko ubwiza burabagiranira mu mibereho ya Yesu ari ubwiza bw'urukundo rushingiye ku kwitanga. Binyuze mu mucyo w'i Karuvari, bizagaragara ko itegeko ry'urukundo rwitanga ari itegeko rihesha isi n'ijuru ubugingo, kandi ko urukundo rutishakira ibyarwo rukomoka mu mutima w'Imana, kandi ko muri uwo wiyoroheje akicisha bugufi ariho hagaragariye imico y'iyo ituye mu mucyo w'agatangaza uw'Umwana w'umuntu atabasha kwegera. Mbere na mbere Imana yigaragarije mu mirimo yose y'irema. Kristo niwe washyizeho ijuru kandi ashinga n'imfatiro z'isi. Ukuboko kwe niko kwamanitse amasi mu kirere n'amoko y'uburabyo atandukanye ku misozi. Washimangiye imisozi uyishimangije ububasha n'imbaraga byawe. Inyanja niye, niwe wayiremye. Intoki ze nizo zabumbye ubutaka. Zaburi ya 65 igice cya 6 n'iya 95 igice cya 5. Niwe wujuje isi uburanga n'ikirere amajwi y'indirimbo. Kandi ku biri mu isi byose, mu kirere no mu bicu, yanditsemo ubutumwa bw'urukundo rwa Data. None icyaha cyahindanyije umurimo utunganye w'Imana, nyamara iyo nyandiko iracyariho. Na n'ubu ibyaremwe byose byerekana ubwiza bwo gutungana kwayo. Nta na kimwe uretse umutima w'umuntu wikunda kibeshejeho ku bwacyo. Nta nyoni ibasha kwigumisha mu kirere, nta nyamaswa igendera ku butaka ifite undi ikorera, nta kibabi cyo mu ishyamba cyangwa akababi gato k'ubwatsi kadafite inshingano yako. Buri giti kinini n'uduti duto na buri kibabi bitanga ibintu by'ingenzi bikenewe mu buzima, ku buryo umuntu n'inyamaswa bitabifite bitabasha kubaho. Kandi umuntu n'inyamaswa nabyo ku ruhande rwabyo bigirira akamaro bya biti na twa duti n'ibibabi. Uburabyo buhumura neza kandi bukabumburira ubwiza bwabwo guhesha isi umugisha. Izuba ritanga umucyo waryo gushimisha amasi igihumbi. Inyanja yo nkomoko y'amasoko n'amasumo yakira imigezi ituruka hose, nyamara yakira ngo yongere itange. Ibicu bimanuka biva mu bubiko bwabyo ngo biheshe ubutaka gutoha, kugira ngo ibimera bibashe gukura. Abamarayika b'ubwiza n'icyubahiro babonera umunezero mu gutanga urukundo n'uburinzi bukomeye ku bantu bacumuye kandi badakiranuka. Ibyo biremwa byo mu ijuru bigerageza kureshya imitima y'abantu, bizana muri iyi si icuza umwijima umucyo ukomoka mu bikari byo mu ijuru. Binyuze mu bwitonzi n'umurimo wo kwihangana, bagenderera imitima y'abantu kugira ngo bagarure abazimiye mu mushyikirano na Kristo ubari hafi kurusha uko babitekereza. Ariko turetse ibyo byose bigaragaza Imana mu buryo bworoheje, dusobanukirwa Imana biruseho binyuze muri Yesu. Iyo twitegereje Yesu, tubona ko gutanga bihesha Imana yacu icyubahiro. Ntacyo nkora ku bwanjye, niko Kristo avuga. Nk'uko Data uhoraho yantumye, nanjye nkaba ndiho ku bwa Data. Icyakora jye sinishakira icyubahiro, ahubwo icyubahiro ni icy'uwo wantumye. Muri aya magambo hari urufatiro rukomeye rw'itegeko ry'ubuzima bugenga isi n'ijuru. Kristo yahawe byose na Se, ariko abyakira ngo nawe abitange. Bityo rero mu bikari byo mu ijuru, mu murimo akorera ibiremwa byose, abinyujije mu Mwana we akunda, ubugingo bwa Se busesekarira bose, binyuze mu Mwana kandi busubira ku isoko ya byose ikomeye mu buryo bwo guhimbaza n'imirimo y'ishimwe igengwa n'urukundo. Bityo rero binyuze muri Kristo, uruziga rw'ubuntu ruba rwuzuye, rugaragaza imico y'uwutanga kandi ukomeye, rukaba itegeko rigenga ubuzima. Mu ijuru ubwaho iri tegeko ryaragomewe. Icyaha cyakomotse mu kwikunda. Lusiferi, wa mukerubi watwikiraga, yifuje kuba umutware mu ijuru. Yashatse kwigarurira ibiremwa byo mu ijuru ngo abiteshure ku muremyi wabyo, ngo maze abe ari we biramye.
Bityo rero yerekanye nabi Imana, avuga ko yishyira hejuru. Ingeso ze mbi aba arizo yitirira Umuremyi wuzuye urukundo. Uko niko yashutse abamarayika, uko niko yashutse abantu. Yabateje gushidikanya ijambo ry'Imana, anabateza gushidikanya kugira neza kwayo. Kuko Imana ari iy'ubutabera n'ubushobozi ndengakamere, Satani yabateje kuyibonamo uburakari no kutababarira, bityo akururira abantu mu kwigomeka ku Mana, maze ijoro ry'agahinda riba ritashye iyi si. Isi icura umwijima bitewe no kutagira ishusho y'Imana y'ukuri. Kugira ngo uwo mwijima weyurwe, kugira ngo isi igarukire Imana, imbaraga za Satani ziyobya zagombaga gusenywa. Ibi ntibyagombaga gukoresha agahato. Igikorwa cy'agahato kinyuranye n'amahame agenga ingoma y'Imana. Imana yifuza umurimo w'urukundo, kandi urukundo ntirubasha guhatirwa, ntirubasha kubonwa hakoreshejwe agahato cyangwa imbaraga. Gusa urukundo ni rwo rubyutsa urukundo. Kumenya Imana ni ukuyikunda. Imico yayo igomba kugaragara ko ihabanye n'iya Satani. Hari umwe gusa mu ijuru no mu isi washoboraga gukora uyu murimo. Uwo wenyine wari usobanukiwe n'ubujyejuru n'ubujyakuzimu bw'urukundo rw'Imana niwe wagombaga kurugaragaza. Mu isi icuza umwijima mu ijoro, izuba ryo gukiranuka ryagombaga kurasa rifite agakiza mu mababa yaryo. Maraki igice cya 4:2. Inama yo gucungurwa kwacu ntabwo ari igikorwa cyatunguranye, igikorwa cyaba cyaratekerejwe nyuma yo kugwa kwa Adamu. Kwari uguhishurwa kw'ibanga ryari rihishwe uhereye kera kose. Abaroma ibice 16:25. Kwari ugushyira ku mugaragaro amahame agize urufatiro rw'ingoma y'Imana uhereye kera kose. Kuva mu itangiriro, Imana na Kristo bari bazi ubwigomeke bwa Satani no kugwa k'umuntu bikomotse ku mbaraga z'uwo wigometse. Ntabwo byari muri gahunda y'Imana ngo habeho icyaha, ariko yabibonye mbere y'igihe ko bizaba, iteganya ingoboka kugira ngo ihangane n'icyo kibi. Urukundo rwayo ruhebuje yari ifitiye isi rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Yohana 3:16. Lusiferi yari yaravuze ati, nzazamura intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, nzaba nk'isumba byose. Ariko Kristo nubwo yabanje kugira akamero k'Imana, ntiyatekereje yuko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, ahubwo yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu w'imbata, agira ishusho y'umuntu. Iki cyari igitambo cy'ubushake. Yesu yari kwigumira iruhande rwa se, yari kwigumanira icyubahiro cy'ijuru no gusingizwa n'abamarayika, ariko yahisemo gusubiza inkoni y'ubutware mu biganza bya se, ava ku ntebe y'ubwami bw'ijuru n'isi, kugira ngo azanire umucyo abagoswe n'umwijima n'ubugingo kubarimbuka. Hafi imyaka 2000 ishize, ijwi ridasanzwe ryumvikaniye mu ijuru riva ku ntebe y'ubwami y'Imana rivuga riti, dore ndaje. Ibitabo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri. Dore ndaje, nzanywe no gukora ibyo ushaka Mana. Muri aya magambo harimo gutangaza kuzuzwa k'umugambi wari uhishwe uhereye kera kose. Kristo yari ageze igihe cyo kuza mu isi yacu no guhinduka umuntu. Aravuga ati, wanyiteguriye umubiri. Iyo aza kubonekana icyubahiro yari afite akiri kumwe na se isi itarabaho, ntabwo twari kubasha kwihanganira umucyo wo kuboneka kwe. Kugira ngo tubashe kureba ubwiza bwe tudapfuye, ukwigaragaza kw'icyubahiro cye kwarahishwe. Ubumana bwe bwatwikiriwe n'ubumuntu, ubwiza butagaragara bujya mu ishusho y'umuntu ugaragara. Uyu mugambi ukomeye wari ukingirijwe n'ibimenyetso ndetse n'ibishushanyo. Igihuru cyaka icyo Kristo yiyerekeyemo Mose cyahishuraga Imana. Ikimenyetso cyatoranyijwe kuba mu cyimbo cy'ubumana cyari igihuru cyoroheje kitabashaga na busa gukurura amaso y'abantu. Cyari gitwikiriye utagira iherezo. Imana yo nyirimpuhwe yatwikiriye ubwiza bwayo mu buryo buciye bugufi kugira ngo Mose naburebaho ye gupfa. Ni muri ubwo buryo Imana yavuganiye n'Abisirayeli mu nkingi y'igicu ku manywa no mu nkingi y'umuriro nijoro, ihishurira abantu ubushake bwayo kandi ikabaha n'ubuntu bwayo. Ubwiza bw'Imana bwararengewe n'icyubahiro cyayo kiratwikirwa kugira ngo abantu b'abanyantege nke kandi babaho igihe gito babashe kubirebesha ijisho ryabo. Ni muri ubwo buryo Kristo yagombaga kugaragarira mu mubiri wo gucishwa bugufi mu ishusho y'abantu. Mu maso y'ab'isi nta buranga yari afite bwabasha gutuma bamwifuza, nyamara yari Imana yihinduye umuntu, umucyo w'ijuru n'isi. Ubwiza bwe bwaratwikiriwe, gukomera kwe n'icyubahiro byarahishwe kugira ngo abashe kwiherezaho abafite intimba, abantu bahuye n'ibishuko. Imana yategetse Mose kubwira Abisirayeli ati, kandi bandemere ubuturo bwera nture hagati muri bo, maze yibera mu buturo hagati y'ubwoko bwayo. Mu miruho yose bagiriye mu butayu, ikimenyetso cy'uko Imana iri kumwe nabo cyari kumwe nabo. Bityo Kristo ashinga ubuturo bwe hagati y'urusisiro rwacu abantu. Yashinze ihema rye hamwe n'amahema y'abantu ngo abashe kubana natwe, ngo atumenyereze imico ye y'ubumana n'imibereho ye. Ijambo yabaye umuntu abana natwe, tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Kuva Yesu yaraje kubana natwe, tuzi neza ko Imana izi ibitugerageza
kandi ikababarana natwe mu mibabaro yacu. Buri muhungu na buri mukobwa ukomoka kuri Adamu akwiye kumenya ko Umuremyi wacu ari inshuti y'abanyabyaha, kuko mu nyigisho yose y'ubuntu, buri sezerano riduhesha umunezero, buri gikorwa cy'urukundo, buri mbaraga mvajuru itureshya igaragarira mu mibereho y'Umukiza ari kuri iyi si, tubibonamo Imana iri kumwe natwe. Satani yerekana itegeko ry'Imana ry'urukundo nk'itegeko ryo kwikunda, avuga ko tudashobora kumvira amabwiriza yaryo. Ashinja Umuremyi kuba nyirabayazana watumye ababyeyi bacu ba mbere bacumura bakagwa, kimwe n'amakuba yose yakurikiyeho. Bityo Satani akoshya abantu kubona ko Imana ariyo nkomoko y'icyaha, imibabaro n'urupfu. Yesu yagombaga guhishura icyo kinyoma. Nk'umwe muri twe, yagombaga gutanga icyitegererezo cyo kumvira. Ku bw'ibyo yambaye kamere yacu, anyura mu byo tunyuramo mu buzima. Nicyo cyatumye yari akwiriye gushushanywa na bene se kuri byose. Iyo tuza kugira ibyo tunyuramo Yesu atabashije kwihanganira, Satani yari kubigira impamvu yifashisha kugira ngo atwereke ko imbaraga z'Imana zidahagije ku bwacu. Nicyo gituma Yesu yarageragejwe ku buryo bwose nkatwe. Yihanganiye buri kigeragezo cyose kitugeraho natwe. Ntiyigeze yikoreshereza ku bwe imbaraga natwe tutabasha guhererwa ubuntu. Nk'umuntu yahuye n'ibigeragezo kandi atsindisha imbaraga akomora ku Mana. Aravuga ati, Mana yanjye, nishimira gukora ibyo ukunda. Ni koko amategeko yawe ari mu mutima wanjye. Zaburi ya 40 umurongo wa 8. Uko yakomeje kugira neza akiza abo bose batotezwa na Satani, yeretse abantu kumugaragara imico y'itegeko ry'Imana na kamere y'imiterere y'umurimo we. Imibereho ye ni igihamya cyerekana ko natwe tubasha kumvira itegeko ry'Imana. Mu buntu bwe, Kristo yegereye inyoko muntu. Mu bumana bwe, yabashije gushyikira intebe y'ubwami bw'Imana. Nk'umwana w'umuntu yaduhaye icyitegererezo cyo kumvira, nk'umwana w'Imana duha imbaraga yo kumvira. Ni Yesu wavuganiye na Mose muri cya gihuru cyo ku musozi Horeba agira ati, nduwo ndiwe. Aba ari kuzabwira Abisirayeli uti, ndiho yabantumyeho. Iri ryari isezerano ryo gucungurwa kw'Abisirayeli. Bityo rero, ubwo yazaga afite ishusho y'umuntu, yivuzeho ko yitwa Ndi, umwana w'i Betelehemu, umugwaneza kandi umukiza wicisha bugufi, ni Imana yerekanywe ifite umubiri. Kandi natwe aratubwira ati, ndi umwungeri mwiza, ndi umutsima w'ubugingo, ndi inzira, ukuri n'ubugingo. Nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Ndi amizero y'ibyasezeranywe byose. Ndi witinya, Imana iri kumwe natwe. Niwe ngwate yo gucungurwa kwacu tuva mu byaha. Amizero y'ubushobozi butubashisha kumvira itegeko mvajuru. Ubwo yarekaga icyubahiro cye akambara ubumuntu, Kristo yagaragaje imico itandukanye n'iya Satani, ndetse yakomeje kumanuka hasi cyane mu buryo bwo kwicisha bugufi. Afite ishusho y'umuntu yicisha bugufi, araganduka ndetse ntiyanga no gupfa, ndetse urupfu rwo ku musaraba. Nk'uko umutambyi mukuru yiyamburaga umwambaro we w'icyubahiro agakora umurimo w'umutambyi usanzwe yambaye ikanzu ye y'igitare, ni nako Kristo yafashe kamere y'umugaragu atamba igitambo, we mutambyi, we gitambo. Ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Kristo yakorewe ibyari bidukwiriye kugira ngo natwe dukorerwe ibyari bimukwiriye. Yazize ibyaha byacu atigeze agiramo uruhare, kugira ngo tugirwe abere binyuze mu gukiranuka kwe tutigeze tugiramo uruhare. Yapfuye urupfu rwari urwacu kugira ngo duhabwe ubugingo bwari ubwe. Imibyimba ye niyo adukirisha. Mu kubaho kwe n'urupfu rwe, Kristo yasohoje ibirenze kwigarurira ibisenzegeri byatewe n'icyaha. Wari umugambi wa Satani gutandukanya by'iteka ryose Imana n'umuntu, ariko muri Kristo turushaho kwegera no komatana n'Imana nk'aho tutigeze ducumura. Mu gutwarwa kamere yacu, Umukiza yifatanije n'inyoko muntu akoresheje umurungu utabasha gucika. Uhereye mu bihe byose twabaye isanga n'ingoyi, Imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana wayo w'ikinege. Ntiyamutanze gusa ngo atwikorerere ibyaha kandi adupfire nk'igitambo, yanamuhaye ubwoko bwacumuye kugira ngo atwemeze inama y'idahinduka y'amahoro. Imana yatanze umwana wayo w'ikinege ngo abe umwe wo mu muryango w'umuntu, ngo agire kamere y'umuntu by'iteka ryose. Iri ni isezerano ritwemeza ko Imana izasohoza ijambo ryayo. Nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye. Imana yatwaye kamere y'umuntu binyuze mu mwana wayo, kandi yarayizamukanye iyijyana mu ijuru risumba ayandi. Ni umwana w'umuntu ufite uruhare ku ntebe y'ubutware bw'ijuru n'isi. Ni umwana w'umuntu uw'izina rye rizitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Yesaya igice cya 9 umurongo wa 6. Uwo Ndi niwe muhuza hagati y'Imana n'abantu, ubasha guhuza abo bombi akoresheje ukuboko kwe. Uwo niwe wera, utagira uburiganya, utandura, unyuranye n'abanyabyaha, udakozwe isoni no kutwita abavandimwe.
Binyuze muri Kristo, umuryango wo mu isi womatanye n'umuryango wo mu ijuru. Kristo wahawe icyubahiro ni umuvandimwe wacu. Ijuru rigoswe n'ubumuntu, kandi ubumuntu bupfunyitswe mu gitereko cy'urukundo rutagira iherezo. Imana ivuga ku bantu bayo iti, bazamera nk'amabuye meza atatse ikamba ashyizwe hejuru y'igihugu cye. Erega kugira neza kwe ni kwinshi, kandi ubwiza bwe nabwo ni bwinshi. Zekariya igice cya 9 umurongo wa 16 n'uwa 17. Ikuzo ry'abacunguwe rizahora ari igihamya cy'ubuntu bw'Imana, kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Yesu Kristo, kugira ngo abatware n'abafite ubushobozi bwo mu ijuru mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe ubwenge bw'Imana bw'uburyo bwinshi, nk'uko yabigambiriye kera kose muri Kristo Yesu umwami wacu. Binyuze mu murimo wa Kristo wo gucungura, ubutegetsi bw'Imana buhagaze nta rubanza bushinjwa. Uwufite imbaraga zidakumirwa yerekanywe nk'Imana y'urukundo. Ibirego bya Satani birahanagurwa, maze imico ye igashyirwa ahagaragara. Ubwigomeke ntibuzongera kubaho ukundi, icyaha ntikizongera kwinjira mu isi ukundi. Ibihe bidashira abacunguwe bose bazaba batakifuza kwigomeka. Binyuze mu kwitangaho igitambo cy'urukundo, abatuye isi n'abatuye ijuru bafitanye ubumwe butabasha kunyeganyezwa. Umurimo wo gucungurwa uzaba ugeze ku musozo. Aho icyaha cyiyongereye, ubuntu bw'Imana bwarushijeho kwiyongera. Isi ubwayo, iyo Satani aburanira ko ari iye, ntabwo izakurwa mu bubata gusa, ahubwo izashyirwa hejuru. Uyu mubumbe muto w'isi yacu, wokamwe n'umuvumo w'icyaha, umeze nk'igitotsi mu by'Imana yaremye, uzashyirwa hejuru kurenza indi mibumbe yose yo mu masi Imana yaremye. Aha hantu aho umwana w'Imana yabanye n'abantu, aho umwami nyir'icyubahiro yabaye akahababarizwa ndetse akicwa, ahangaha ubwo azahindura ibintu byose bishya, ihema ry'Imana rizabana n'abantu bayo, kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo, iba Imana yabo. Kandi mu bihe bidashira, ubwo abacunguwe bazaba bagendera mu mucyo w'uhoraho, bazamuhimbariza impano ye itarondoreka. Imana